bene data nongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, kandi nako mbifuriza ngo amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe. Twongeye gushimira Uwiteka Imana isumba byose duhaye umwanya mwiza wo kongera kumva ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo butambuka mu kiganiro Hari Ibyiringiro, n'ikiganiro bigezweho nanjye Ineza John. Uwiteka uduhe kano kanya, turamushimiye rwose kandi nahabwe icyubahiro. Reka tubanze dusenge hanyuma tube tuganira ijambo ry'Imana. Turagushimiye Imana yacu, turagushimiye mubyeyi wacu mwiza yuko ntawe uhwanye nawe. Ugize neza kujya kuduha kano kanya keza ko kongera kumva ijambo ryawe mu izina rya Yesu Kristo, kuko niwe wenyine uzi ibikwiriye imitima yacu, niwe uzi ibyatugirira umumaro, niwe uzi ibyaduhembura Byiringiro Bizima, niwe uzi ibyadufasha muri uru rugendo. Rero ngwino tuganirize muri kano kanya, hanyuma njye wereka mpinduke mikoro ya mwami, mpinduke igikoresho cyawe cy'umumaro mwami Imana. Ibyo wagambire kuvugana n'ubwoko bwawe, ibyo wagambire kuvugana n'imitima yacu Mana, ari byo bitambuka muri kano kanya. Urakoze, mbisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Ikaze muri kino kiganiro, reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Tuza kuba dusoma igice cya mbere, dusome umurongo wa 16, hanyuma dusemeze dusome umurongo wa 18. Haravuga ngo nimwiyuhagire mwiboneze, mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu bize imbere yanjye, mureke gukora nabi. Cumi n'umunani aravuga ngo nimuze tujye inama, ariko Uwiteka avuga, naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba birahinduka umweru bise na shelegi, naho byatukura tukutuku birahinduka kubwoya bw'intama byera. Imana idufashe kandi yahabwa icyubahiro kubw'iri ijambo twumvise muri kano kanya. Turi ku munsi wa gatanu, umunsi tutagiyeho amasengesho y'iminsi itatu, amasengesho dutangiriye umunsi tukazasoza ku cyumweru. Kandi intego nyamukuru yo gusenga y'amasengesho nta yindi ni ukugira ngo dusengere ibyifuzo tumaze iminsi dusengera bisa nk'aho byatinze gusubizwa. Uwiteka dufashe cyane. Hari ibyo twatangiye gusengera dutangiye uyu mwaka, nawe urabizi. Hari ibyo umaze igihe kinini usengera, ariko ndashimira Imana yuko uyu munsi Imana igomba kutugirira neza, Imana igomba kutwitaho. Kandi ntabwo tuza kuva imbere y'Imana muri iyi minsi itatu nta kimana ikoze. Ndumva mfite uko kwizera yuko ibintu bigomba guhinduka mu izina rya Yesu. Rero umunsi wa mbere tuza kuba dusenga twihana cyangwa se twiyeza, hanyuma umunsi wa kabiri tuzatuma dusengera ibyifuzo nyirizina, hanyuma ku gatatu dusengere umunsi wo kucyumuriza watuma dusengera dusenga dushima Imana kubwo izaba yadusubije. Uwiteka dufashe cyane. Rero tuza kuba dusengera muri iri jambo twasomye muri Yesaya igice cya mbere, umurongo wa 16 n'umurongo wa 18. Hatubwiye ngo nimwiyuhagire mwiboneze, mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu bive imbere yanjye, mureke gukora nabi. Uwiteka dufashe cyane. Uyu ni umwanya wo kugira ngo twitunganye imbere y'Imana, kuko Kristo wenyine ujya ubasha kutweza, amaraso ye niyo ajya abasha kudutunganya. Kandi biragwa ngo nyuma y'imbabazi nta rubanza, iyo twamaze kuza mu maraso yiwe Imana itubonaho gukiranuka. Rero hari aho ushobora kuba warangaye muri iyi minsi itambutse, wenda bitewe n'ibihe waciyemo, ukarangara ukagira intege nkeya, ugashaka no kwirwanira, ukumva uhuye n'ibituma utabasha gusabana n'Imana cyangwa se utabasha kugirana ubusabane buhagije n'Imana. Uyu ni umwanya wo kugira ngo ukureho iyo mirimo mibi yaragaragaye imbere y'Imana, hanyuma wongere ugirane gusabana n'Imana, wongere wumve kunezererwa kubana n'Imana, Imana wongere kwishimira nawe, wongere wumve uguwe neza, wongere wumve ufite icyizere Imana. Nk'uko uyu murongo wa 16 watubwiye ngo nimwiyuhagire mwiboneze, Imana idufashe kandi twuhagire rwose, ko dushobora kuba twaratandukiriye ngo mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu bive imbere yanjye, mureke gukora nabi. Imana idushoboze kandi itora twa twarakoze nabi hose, Imana iturengere kandi dutabare, cyane cyane ko uzi ukuntu ubanye n'Imana ku ruhande rwawe, uzi ukuntu umaze iminsi ubanye nayo. Ubwo niba hari aho uba waratandukiriye, uri umwanya wo kugira ngo wongere uze imbere y'Imana, usabe imbabazi, wongere uyinginge. Biba nivuga ngo umuntu wese uvuga ko ntacyo afite aba yise Imana inyabinyoma. Bivuga ngo tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara, turacyarwana n'ibyaha, turacyasana n'ibyaha. Rero mwene data, iyo uri umwanya wo kugira ngo twongere tugirane ubusabane n'Imana, hanyuma aho twaba turageze ku bidakwiriye, Imana igutunganye. Heno ku murongo wa 18 havuze neza ngo nimuze tujye inama, ariko Uwiteka avuga, ndaho ibyaha byanyu byatukura
kumuhemba birahinduka umweru bise na shereji witeka dufashe cyane ibya kwa twarakoze ibyo byo kumva ni byinshi abantu bajye bakora ibya bakumva bakoze ibya byinshi cyane akumva nti atinyuka no kujya imbere y'Imana ariko menye neza yuko nta bundi buhungiro dufite usibye maraso ya Yesu ntabwo mvuze ngo dukore ibyaha ariko ubugiye cyose kiguyemo hari aho tubasha guhungira hari uwaducunguye hari amaraso ahari kugira ngo tweze Imana tugire neza cyane rero nta gukwiye guhunga uhunga Imana ahubwo ukwiye guhunga icyaho uhungira mu Mana Uwiteka dufashe cyane hanyuma hepfo avuze ngo naho byatukura tukutuku birahinduka nk'ubwo yabwe intama byera niyo amaraso niyo yajya abasha kudutunganya akatweza rwose hanyuma tukabasha kongera kumva dufitanye ubusabane n'Imana rero tuza kuba arimo dusenga uyu munsi twinjiye Imana ngo itubare twa twagize uburangare bitewe hari igihe umuntu agira ibyifuzo akabisengera kumva ararambiwe akitutomba akumva acitse intege ariko aho hose waragize intege nkeya uraza kuri imbere y'Imana wiginga kugira ngo ikubabarire kandi rwose wongere kumva ufite Imana icyizere wongere kumva uburyohe no gutunga Imana kandi nazi neza ko tuza kubona Imana mu buryo budasanzwe rero reka dusenge Imana ubwire ijambo twumvise hanyuma ndazi ko tuza kugira umugisha imbere y'Imana byo kubana n'Imana kuko nta mwigisha uzi imbere y'Imana ngo ataho uko yaje ahubwo n'Imana ijya ibumbura ikiganza igahaza kwifuza ko umuntu wese ndetse n'ibyaremwe byose nzi ko natwe uyu munsi tuza kugira umugisha udasanzwe kuri imbere y'Imana kandi katugirira neza reka dusenge Imana kubwire ijambo turagushimiye Imana yacu yuko uri umunyembabazi uvuze ijambo ryiza ngo naho ibyaha byacu byaba bitukura uraza kubyeza rero turaje uko turi kujya gutorera Umwami Imana uko twageze ko bidakwiriye utweze dutunganye uko twageze uburanga uko twageze intege nkeya uko twageze kwitotoba uko twageze gucika intege bana aho hose tubabarire mu izina rya Yesu Kristo bana uno si kwica kino kiganiro cyahari ibyiringiro ndamusengeye musaba imbabazi imbere y'Imana kugira ngo umubabarire ibyiringiro bizima wongere gutunganya Imana wumve gusenga kwiwe mu izina rya Yesu Kristo wirengagize intege nke zose yabaragaragaje imbere yawe hanyuma wabambi yongere kumva muri wowe yongere kumva muri wowe ufite ubusabane nawe mu izina rya Yesu ndiruka intege nkeya ndirukana kumva umuntu wese atakigiwe no gutunga Imana mu izina rya Yesu ibyo byose ndabyirukana mu kunzi mwiza ahubwo ndatura kugirirwa neza n'Imana ndatura kumva connection hagati ya buri muntu wese n'Imana ndongera kwatura kumva ubusabane hagati y'Imana na buri muntu wese kugira kino kiganiro mu izina rya Yesu kugira ngo yongere kumva afite kunezerwa gutunga byiringiro bizima urakoze ngo uhabwe icyubahiro karima mugihe uryaguye kurusha mu bwoko bwawe kuko niwe wabonye ko uyu munsi ibyo tugomba kuba dusengeramo reka uriherekereshe imbaraga mu izina rya Yesu kandi ryende risenye ibikwiye gusenywa ryubakwa ibikwiye kubakwa mu izina rya Yesu Kristo mana rihindura ibikwiye guhinduka rikure bidakwiye kubaho mu izina rya Yesu Kristo hamwe n'ababami byiringiro bizima ugaragare nk'Imana ugire neza buri muntu wese uza gufata umwanya ugire buri muntu wese wabaye mwiza wafashe umwanya kugira ngo aze imbere yawe kandi Imana akugirire umugisha urakoze ndagushimiye ku byumvise bisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo Amen. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe umugisha Uwiteka atagukomeze mu buzima bwanyu mwakoze gukurikira ikiganiro hari ibyiringiro ni ikiganiro byizweho nanjye ineza John ndasuze umugisha w'Imana Imana n'ubuzima bwo muri byose bivuze ko yamasisho tuyatangiye kuva saa kumi n'ebyiri za mu gitondo kugeza saa kumi n'ebyiri za nimugoroba kandi umuntu agakoresha isaha y'igihugu ariko ndetse tuzajya dusenga twirije ubusa ariko n'ibijyanye nimugoroba saa kumi n'ebyiri dufata amafunguro ariko tuzahagirira umugisha Imana ikomeze itegereza kandi Imana ibanezeze kandi uyu munsi Imana ikwiteho mu buryo budasanzwe Imana ikuremere ibintu bitangaza ndetse ko tuza kugirira umugisha umudasanzwe wo kuba imbere y'Imana rero ndabifuriza amahoro y'Imana kandi ndabifuriza kunezerwa imbere y'Imana ndabifuriza kugubwa neza muri byose shalom shalom.